murabibona ko ibintu byagenze neza hamwe na Tour du Rwanda 2024 ubwo mwagiye mubona abanyamagare bifashe neza natwe twishimye kuba twarabambitse neza tukabakorera ibitabo byiza bigaragaza imihanda n'ahantu hose tuzagenda tunyura n'amastika n'abantu bambaye amat-shirt ndetse n'amagift yagiye atangwa bikoreshejwe muri ama paper bags urumva ko ari ibintu byiza cyane twabazaniye udushya twinshi ariko tumwe muri utwo dushya ndagira ngo mbabwire ko tubafitiye iyo bita digital business card na 5% ku bijyanye n'ibicuruzwa dufite muri iki cyumweru cya Tour du Rwanda mvuze kuri digital business card ni karita yaje kugira ngo ikureho ibintu bijyanye n'amakarita menshi abantu bajyaga bagendana rimwe na rimwe ugasanga zinagushiriyeho uri guhereza abantu ubwo iyo karita rero mu byukuri iri gufasha abantu benshi cyane muri iyi minsi kuko iyo karita ikoreshwa cyane mu bantu bakora ama business agiye atandukanye ko ibiriho imyirondoro ya business y'umuntu iriho na contact naho dushobora kubabona ubwo rero murumva ko iyo karita abanyarwanda bose muri rusange cyane cyane n'abanyarubavu nk'uko ariho turi muyikeneye iyo pourcentage ya 5% rero nayo umuntu wese ufite amahirwe kugira ibintu akenera gukoresha ubu muri iki cyumweru turi muri Tour du Rwanda 2024 ari kugabanyirizwa 5% ku bintu akoresheje muri Techno Market Printing House